nonge kugwa ikaze wo dukurikiye kuri Ego TV show nkwifuriza gukomeza kugubwa neza no gukomeza kugira amahoro y'Imana nkuko rero mumaze kubimenyera iki nicyo kiganiro mukunda muri benshi igizwe ku izina rya Hotspot show aho tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye bivugwa muri isi ya siporo uyu munsi rero tukaba tubazaniye amakuru menshi meza agiye atandukanye mbere yuko raundi ya mbere cy'icyiciro cya mbere y'iwacu mu Rwanda ikinwa ndavuga muri shampiyona y'umupira w'amaguru uyu munsi rero tukaba dufitiye ingingo nyinshi zigiye zitandukanye aho ku ngingo ya mbere turi buze kuza tubabwira uko bizaba byifashe ku munsi wejo ubwo hazaba hakinwa raundi ya gatanu y'icyiciro cya mbere mu mupira w'amaguru w'iwacu mu Rwanda naho ku ngingo ya kabiri turagereranya ku busatirizi bwa AS do Kigali cyangwa se ku busatirizi bw'ikipe ya AS do Kigali ifite ugereranyije n'andi makipe bihanganiye igikombe kugira ngo urushe kugenda usobanukirwa byinshi kuri ikipe ya AS Kigali ku buryo inegukanye igikombe bitagutungura naho ku ngingo ya gatatu turarebera hamwe amahirwe cyangwa se icyo twakita amahirwe ari ku mpande zombi ku mukino uzahuza ikipe ya APRFC n'ikipe ya Rayon Sports uramo kuri Ego Sport TV twaguteguriye ama ekipe agera imikino igera muri 5 yahuje aya makipe yombi mbere yuko iyi match y'ejo izaba ikinwa ntahandi rero byiza by'inkibi wabisanga uretse kuri Ego TV show naho ku ngingo ya kane turaza kurebera hamwe amakipe ari muri relegation zone cyangwa se amakipe yamaze gukatisha itike yo kuba yamanuka mu kiciro cya kabiri mu gihe atabagize byinshi akosora mu mikino isigaye akaba rero ariyo mpamvu duhari mu kiganiro Hotspot show kugira ngo tugende tukugezaho byinshi bigiye bitandukanye icyo nakwibutsa rero no gukanda subscribe kuri Ego TV show ubundi tukabana muri isi ya siporo reka rero tumaze dufate akanya k'akaruhuko gato cyane ubundi tugaruke tubaramburira amakuru yacu kuko tubafitiye byinshi byiza cyane rero nta mpamvu yo gutinda ndetse nta mpamvu yo guta umwanya reka rero tugaruke mu kanya gato yatubaramburira amakuru yacu mu buryo bwiza cyane ingingo ya mbere rero tugiye kubagezaho uko bizaba byifashe ku munsi wejo ubwo azabakinwa raundi ya gatanu y'icyiciro cya mbere cy'ahani wacu mu Rwanda ku munsi rero harimi ku munsi wejo hari imikino igiye itandukanye gusa imikino twibandaho ni imikino itatu isa naho izabisobanuye byinshi izaba ku munsi wejo ubwo rero ku isaha y'isaa sita zuzuye hano iwacu mu Rwanda ikipe ya Police FC izaba yesurana n'ikipe ya Rutsiro cyangwa se izaba yisobanura n'ikipe ya Rutsiro dore ko rero ikipe ya Police FC ikaba iri imbere rero ku rutonde rw'agateganyo rwa shampiyona kuri ikipe ya Rutsiro mu gihe rero ku munsi wejo hazaba hari umukino ari nawe uvuze byinshi cyane bigiye bitandukanye uzahuza ikipe ya Marine n'ikipe ya AS do Kigali mu gihe rero ikipe ya Marine yazizirika kuri AS do Kigali nk'ibyo yakoreye Rayon Sports bikaba rero byazatuma ikipe ya AS do Kigali nayo itangira kuba yatakaza igikombe cyangwa se yatangira guhereza uburenganzira APR bwo kuba yazatwara ashyira igikombe mu gihe rero ikipe ya APR yazaba itsinze Rayon Sports nayo ngo bafitanye umukino ku munsi wejo isaha isa kenda n'igice ikipe rero ya Marine icyo wayimenyaho nuko ari ikipe ikunda kugora amakipe akomeye cyane cyangwa se amakipe asa n'ari makuru ibi rero bikaba bitazagutungura ku munsi wejo ubwo azabesurana n'ikipe ya AS do Kigali akaba rero ari uko nguko byifashe ku ruhande rwa Marine ndetse no ku ruhande rw'ikipe ya AS do Kigali munsi wejo rero ku isaha kenda n'igice gusa hano mu Rwanda ku isange ngamasaha ubwo GMT azaba ari ku isaha isa saba n'igice hakaba rero hategerejwe umukino utoroshye hagati y'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya APRFC uyu mukino rero kazaba usobanuye byinshi ku mpande zombi kuko uyu mukino nk'uko tumaze tubabwira ni uzatuma APR ishimangira ko kuko igikombe igishaka byanga bikunze ndetse uyu mukino ni nawo uzasobanura ko Rayon Sports isubiye muri kurusi yo kuba
yahatanira igikombe doreko iyi ni iraundi ya gatanu mu mukino irindwi aya makipe azakina. Byumvikane rero ko nibamara gukina umukino ku munsi w'ejo azabasigaye imikino ibiri yonyine. Iyo mikino rero ibiri izaba ikibitse amanota 6 mu gihe Rayon Sports yazaba itsinze umukino, rero yaba ari transition cyangwa se yaba ari amahirwe menshi cyane yajya akomeye azayifasha kuba yakibuka iki gikombe cyangwa se igahagarara mu mikino nyafurika. Ubwo rero reka dutegereze ku munsi w'ejo uko bizaba byifashe. Uyu mukino tuzagira tuno bagezaho byinshi bigiye bitandukanye, dore ko turi no kubategurira kugera tubagezaho 11 bazanzamo ku mpande zombi, ndetse tunababwira imvune zabo ziri muri ekipe ndetse n'ibibazo bya biri muri ekipe kugira ngo urusheho gusobanukirwa. Yewe tunakubwira prime ya makipe mbi zaba yateretseho kugira ngo arusheho kwitwara neza cyangwa se arusheho kuba yashimisha abakunzi bayo. Dore ko rero yama APR na Rayon Sports, uyu niwe mukino ubutegerejwe n'abantu benshi mu gihugu. Nta byo kuvuga ngo Rayon Sports iri mu bibazo cyangwa se APR iri mu bibazo, ahubwo uyu mukino buri wese aza avuga ngo ni nta kubuza igikombe ngitware. Nta bintu rero byo kuvuga ngo hari imyaga, dore ko nko ku ruhande rwa Rayon Sports nubwo wenda itaba ivuga ko iharaniye igikombe cyane, biri mu byatuma rero ibasha kubuza ikipe ya APR igikombe, kuko ikipe mukeba cyangwa se ikipe bahanganye igikombe kugeza igihe ni AS Kigali, kuko ni nawe banganya amanota. Niyo mpamvu rero APR nayo izaza yakoze iyo bwabaga kugira ngo ibashe gukora byinshi bitandukanye kugira ngo ibe yakomeza kwereka ikipe ya AS do Kigali ko nayo nta myaga cyangwa se nta mwanya wo guta ifite, ahubwo nayo ishaka igikombe ku kabina keza. Mu ngingo ya kabiri rero twakubwiye ko tugiye kugereranya ubusatirizi cyangwa se attaque y'ikipe ya AS do Kigali ishaka igikombe ku kabina keza n'ubusatirizi bw'andi makipe harimo nka Rayon Sports ndetse na APR. Gusa icyo wamenya kuri ubu busatirizi bw'ikipe ya AS do Kigali nuko ifite umukinnyi Raware ukora byinshi mu kibuga, ikaba ifite umusatirizi cyangwa se umwataka Muhajiri ndetse na Hussein Chabara. Hara uyu nguyu akaba ari umurundi ndetse akaba naraciye mu ikipe ya Rayon Sports. Ku bakunzi bayo barabyibuka cyane ntagiye kirekire gishize, dore ko 2019 ubwo ikipe ya Rayon Sports yageraga mu matsinda ya CAF Confederation Cup, uyu mukinnyi Hussein Shabani Chabarara yari ari mu ikipe ya Rayon Sports. Reka rero tukubwire wenda uyu mukinnyi Chabarara icyo wamumenyaho kugeza isa niwe uyoboye shampiyona y'icyiciro cya mbere iwacu mu Rwanda, dore ko ari umaze kugira ibitego byinshi kurusha abandi bose, afite ibitego bigera muri 9. Uyu mukinnyi akaba akomeza kugaragaza byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko agaragaza ko koko ari umwataka cyangwa se ari umwataka ubukenewe na buri kipe yose, kuko no mu kibuga inshundura arazigenganyiza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Icyo rero wamenya kuri umusore Muhajiri nawe ni uko ku mupira miterekano cyangwa se ku mitwe niwe ukunda kugora aba defenseri b'amakipe, atereka imitego byinshi bigiye bitandukanye, dore ko nawe ari mu bameze neza amaze gutsinda ibitego byinshi. Ndetse utibagiwe n'uyu musore Rawari, gusa icyo wamenya kuri ikipe ya AS do Kigali ni uko kugeza ubu ngubu uteranyije ibitego cyangwa se uteranyije imikino yose bakinnye ugakuba n'ibitego buri mukinnyi yagiye atsinda, urasanga ariyo iyoboye ubusatirizi bw'u Rwanda cyangwa se ariyo iyoboye ubusatirizi bw'icyiciro cya mbere iwacu mu Rwanda, dore ko nayo ari nayo kipe izigamye ibitego byinshi bitewe n'ikinyuranyo cy'ibitego itsinda kuri buri mukino. Tutibagiwe bitatu yatsinze ikipe ya Rayon Sports, ndetse ntitwibagirwe n'ibitego bine yatsinze ikipe ya Espoir. Ikipe ya AS do Kigali akaba ari ikipe ikomeje kugaragaza ko ikomeje kwitwara neza ndetse inashaka igikombe byanze bikunze. Reka rero dutegereze ku munsi w'ejo umukino uzayihuza n'ikipe ya Rutsiro ku isaha y'isaa sita z'amanywa, ubundi tuzagenda tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye, dore ko ikipe ya AS do Kigali ifite umukino w'ikiraniro ku munsi w'ejo uzayihuza n'ikipe ya Marine uzaba rero ku isaha y'isaa 9 za hano mu Rwanda, nk'uko twabwira azaba ku isaha y'isaa 7 kisanye ng'amasaha GMT. Ku ngingo rero yacu ya gatatu tugiye kurebera hamwe amahirwe ari ku mpande zombi zo kuba yazatwara yazatsinda umukino ku munsi w'ejo hagati ya Rayon Sports na APR FC. Tutibagira no kubagezaho imikino igera muri 5 yose yaba yarahuje aya ma equipe. Ubwo rero akaba ariyo mpamvu duhari nka Igo TV Show kugira ngo tugende tukugezaho byinshi bigiye bitandukanye. Icyo wamenya rero ku mukino uzahuza Rayon Sports n'ikipe ya APR FC ku munsi w'ejo nuko uko bimeze kugeza ubu ngubu imikino yahuje Rayon Sports na APR. Ku ruhande rwa Rayon Sports yatsinze imikino ine yonyine, banganyije imikino 6, naho ku ruhande rwa APR APR itsinda imikino 6 yose. Ngira ngo murabyumvira, APR yagiye igaragaza ko iri dominated cyangwa se iri hejuru kuri Rayon Sports mu mikino twabakomare yamaze kubahuza cyangwa se yahuje amakipe yombi, urabona ni nk'imikino igera nibura muri
cumi n'itandatu niba rero APR yaratsinze imikino itandatu, Rayon Sports igatsinda ine, yonyine n'imikino imaze kuba icumi ndetse n'imikino banganyije itandatu. Urumva ko n'imikino myinshi cyane rero baba baramaze guhura. Imikino yose rero akaba ari uko gukora zitazajya zivamo cyangwa se zitazajya ziba ari uko zari zimeze. Gusa rero cyamenya ku munsi w'ejo Rayon Sports izaba yagaruye abakinnyi bamwe bagiye batandukanye, gusa Mugisha Gilbert ntago azagaragara mu kibuga kuko aracyari mu mvune, ariko nka Manase Mutatu Mbendi umukinnyi azaba habaye, ndetse n'abagenzi be barimo ba Ruvumbu ndetse n'abasugira abantu b'Ishimwe Present ndetse n'abandi bagiye batandukanye bazaba bahabanye ndetse bahagaze neza cyane. Gusa ntabwo twamenya niba umutoza azabanzamo Mambote cyangwa se azabanzamo Sugira Ernest. Gusa mu masaha cyangwa se mu nkuru zacu zikurikira tuzagenda tukugezaho Proper Bar Lineup cyangwa se Proper Ball Lineup cyangwa se 11 bashobora kuba babanzamo, kugira ngo ugende usobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye ku mukino zawo za ekipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo ndetse n'ekipe ya IPR FC. Icyo rero twaguteguye nanone aha ngaha turakwibutsa nk'imikino nibura itanu yahuje aya makipe, wumve yuko byari byifashe ku itariki 22 z'ukwa kabiri 2015 ku isaha y'isaa 10:00 APR yatsinze Rayon Sports ibitego 4 byose ku busa, no ku itariki 24 z'ukwezi kwa 10:2015 ku isaha y'isaa 9:30 nanone aya makipe yombi yaguye miswi anganya ubusa ku busa. Naho ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu mu 2016 ku isaha y'isaa 9:30 Rayon Sports yari himuye cyangwa se yavuye inyuma ikuriyo bwabaga ikubita ikipe ya APR ibitego bine byose, wumve ngo ntabwo nibeshya, ni ibitego bine ku busa. Ikipe ya Rayon Sports rero niwo mukino twavuga ko yatsinzemo APR ibitego byinshi muri mikino itanu iheruka. Naho ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere muri 2017 ku isaha y'isaa 9:30 ikipe ya APR FC yatsinze Rayon Sports igitego kimwe ku busa. Naho ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatanu 2017 ku isaha y'isaa 9:30 ku mukino wabereye ku Mahoro Stadium ikipe ya Rayon Sports yanganyije n'ikipe ya APR igitego kimwe kuri kimwe. Twari dufite ibibazo twibaza ati se ku mukino w'ejo bizaba bigenda guto cyangwa se bizaba byifashe gute ku mukino uzahuza Rayon Sports na APR. Gusa icyo wamenya mu nshuro eshanu bahuye vuba aha ngaha Rayon Sports yatsinzemo inshuro imwe yonyine, APR itsinda inshuro ebyiri zose, naho banganya inshuro ebyiri. Gusa rero ku mpande zose cyangwa se ku mpande zose ntabwo ari bibi cyane, gusa ku ruhande rwa APR nibwo bimeze neza cyangwa se nibwo niho hari rezilita nziza, dore ko yatsinze imikino ibiri bakanganya ibiri mu gihe Rayon Sports yari yatsinze umukino umwe. Ni ukuvuga ko Rayon Sports mu mikino yakinnye ibiri na APR, APR yayikuyeho amanota 7 yose mu gihe Rayon Sports rero yakuye APR amanota 3 yonyine. Akaba rero nuko nguko byari byifashe ku ruhande rwa APR na Rayon Sports. Reka twihute dukubitire ku ngingo ya kane aho turi buze kubagezaho amakipe ari muri relegation zone cyangwa se amakipe ari mu nzira cyangwa se arimo yamaze gukatisha itike yo kuba yakimanukira mu cyiciro cya kabiri, ubundi akajya kugira byinshi asobanura n'ari amakipe arimo za Isonga ndetse na za Inda Force zibera hariya mu cyiciro cya kabiri. Ni ukuvuga ngo rero ikipe ya AS Muhanga irayoboye mu makipe byanze bikunze ari mu nzira zo kumanuka, dore ko iyi kipe mu mikino yose yakinnye ntabwo yigeze itsinda umukino n'umwe kugeza n'isaha rero mu makipe umunani yabaye aya nyuma mu itsinda. Ikipe ya AS Muhanga ikaba igifite amanota ubusa mu mikino igera kuri ine yose imaze gukina, dore ko nayo yitegura kuzakina raundi ya gatanu vuba aha ngaha, ko nayo ifite umukino utoroshye uzakomeza gushimangira kuko ikipe ko ifite gahunda yo kwimanukira cyangwa se izagira byinshi ikora ku buryo yahagarara bwuma. Ngira ngo rero byose cyane ku ikipe iyiri imbere ni ikipe ya Bugesera FC, nayo ikaba ifite amanota 6 gusa, yo biracyashoboka kuko isigaje imikino 3 kugira ngo rero ibe yamanuka. Nigiye wenda yaba itongeye gutsinda undi mukino niho yaba imaze gukatisha koko tike, nayo ivuga ngo irimo irajya guhangana na za Interforce kugira ngo irebe uburyo yazarwana izamuka mu kiciro cya mbere. Gusa wenda yo biracyashoboka cyangwa se iracyafite amahirwe menshi cyane agiye atandukanye. Icyo nakwibutsa ni uko rero ikipe ya Kiyovu Sport cyangwa se ikipe ya Kiyovu ariyo iyoboye hariya mu kiciro cyangwa se muri mu makipe umunani yabaye aya kabiri cyangwa se yabaye aya nyuma mu itsinda. Ikipe rero ya Kiyovu akaba ariyo iyoboye amakipe umunani yabaye aya nyuma mu
itsinda by'umwihariko rayo makipe umunani ni nayo yishakamo amakipe abiri byanze bikunze agomba kumanuka mu giciro cya kabiri ngomba no kukwibutsa cyangwa se mbonera umwanya wo kukwibutsa ko ayo makipe abiri azaba amanuka agomba kuzasimburwa n'andi abiri azaba avuye mu cyiciro cya kabiri mu gihe igikombe cy'icyiciro cya kabiri kizakigeze ku musozo amakipe amaze kwibusobanura cyangwa se amaze kugira byinshi asobanura hamaze kubonekamo ikipe ya mbere ndetse n'ikipe ya kabiri kugira ngo ziba zazamuka zize gukompetana mu cyiciro cya mbere cy'iwacu mu Rwanda reka rero amakuru yacu tuyasoreza ahangaha cyangwa se tuyasubikira ahangaha dore ko inkuru zacu cyangwa se amakuru yacu nakagaruka tujyagerezaho isaha ku isaha cyangwa se umunota ku munota reka rero nongere nkwibutse gukanda subscribe kuri utari wabikanda kuri Eagle TV Show kugira ngo tujye tugenda tukugezaho byinshi bigiye bitandukanye mu kiganiro Hotspot Show ngerewe kugezaho aya makuru nk'abandi Alexander reka nkwifuze rero gukomeza kugubwa neza no gukomeza kugira ibihe byiza muri rusange